Ngiye kubabwira ukuntu rero naje kurongorwa na databukwe. Ubwo namusangaga muri dushe ntabizi ko arimo. Yaragiye ajya koga bitewe n'uko yari azi igihe nkunda kujya kogera, aragenda ajya muri dushe akuramo imyenda yose aratuza, aratangira aroga gake gake. Ubwo nanjye narongowe n'umuhungu we bita Eric. Umuhungu we twari tumaze igihe dukoze ubukwe, uwo muhungu we Eric rwose aramvavanura, ibintu abikora neza. Ibintu bigenda neza pe, birandyohana, dore ko aribwo bwa mbere, ari nabwo ndetse yankuye ku busugi. Ari nabwo yansugiye, ariwe muntu wansugiye, ubwo icyo gihe rwose byaje kugenda neza cyane, ndetse na kumwe abantu usanga mu cyaro, ubundi iwacu ni i Gitarama, nabwo usanga abantu mu cyaro bateze amatwi ku idirishya, aho rwose yaje kunsugura ibintu bigenda neza cyane, maze ubundi abantu bakoma amashyi. Ariko tukiri aho ngaho, sebukwe nawe yari hafi aho ngaho, databukwe, ni databukwe ntabwo ari sobukwe, yari ari hafi aho ngaho nawe atera impundu, ati: "Umuhungu wanjye ni akagabo sha." Ubwo bibaye aho, Eric wanjye aba arambwira ati: "Yongeye gusubira i Kigali," ati: "Ubu ndakeka umaze kumenyera nta kibazo," ati ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko Eric akaba yarandyaga uduturu nka tune dutanu mu ijoro rimwe. Umuhungu aragiye aramenyereje. Amaze kumenyereza rero, ubwo ngubwo ndaho nyine nkayamuhata icyakura buri kimwe cyose, urukundo nyine ni ibyo, nakenera akantu nkabimwereka ko ngakeneye, simbimubwire ku magambo nyine nkakoresha isiri nyine, urumva abakobwa ntabwo tujya tubasha gutereta. Dutereta mu bwenge kuko ntabwo wabwira umugabo ngo ukeneye ibintu, kijya gufata nk'umusazi, agufata nk'ibintu bisanzwe. Ubwo Eric akongera nyine agakora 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 rwose, akamvavanura rwose bikomeye cyane, nkasigarana umuneza rwose nta kibazo, nkumva ibintu ari sawa. Hashize iminsi Eric aza kuza i Kigali, araza i Kigali rwose, ubwo ku munsi wa mbere naraye mu nzu njyenyine, numva nta kibazo, turi aho. Ku munsi wa kabiri ubwo nibwo nasohotse ngiye koga, nasohotse nkenyeye agasume, ubwo nyine urumva agasume umuntu aba akenyeye kaba kahambiriye ibuno rigeze iriya, ibuno rigenda rikora concert, nawe urabyumva. Ubwo mpaciye kuri databukwe yicaye mu mbuga. Ubwo databukwe nkirengaho gato cyane, ati dore murabizi ko abakobwa amatwi tuba twayandaritse, aba aravuze ngo: "Sha, ngo umuhungu wanjye afite ikiryo koko," ngo we ngo umuhungu wanjye akazi kureba sha. Ubwo babibwiye murumuna w'umugabo wanjye. Murumuna w'umugabo wanjye ati: "Umuhungu wawe," ati, "ni umuhanga nyine, turamuyobewe se?" Ati: "Uriya ni umuhanga," ati, "azi kureba rwose," ati, "aba yaritegereje neza." Ubwo se ubwo data ubwo ati: "Sha," ati, "mwa bana mwe," ati: "Sha," ati, "twarariye," ati, "reka ubu ngubu turi gusaza sha," ati, "natwe twari tuzi kureba." Ati ubwo data bukwe abaganije murumuna w'umugabo wanjye, ati: "Buriya nyoko sha," ati, "yarantwaye uruhande," ati, "uruhande n'uruhu," ati, "nibwo mubona muri aha ngaha." Ubwo ngubwo rero ubwo ndakomeza ndajya koga. Ndangije koga ndongera ndasohoka, dore ko ndi inzobe, dore ko nanjye ubu ngubu njye nitwa Diane ubundi. Ati dore ko ndi inzobe n'ubundi amaguru aba yaka. Ubwo ngubwo nkitambuka umusaza akarabya indimi. Ariko ku rundi ruhande ku mutima nkavuga neze nk'uyu musaza ko hari data bukwe, ubu abarabya indimi bigende bite? Ubwo ngubwo ubwo ndakomeje ndatambutse ngiye mu nzu nyine bisanzwe, ndagenda ndambara neza cyane, njya ku isoko. Ku isoko njya guhaha utuntu nkeneye guhaha, nongera ndagaruka nyine bisanzwe, ndaza ndateka. Maze guteka rero, dore ko Eric n'ubundi yari yifitiye inzu mu mbuga. Ubwo aho ngaho mu gihe nkaranze, umusaza ati: "Ibyo biryo nkabiryaho," ati: "N'ubundi umuhungu wanjye ntawe uhari," ati: "Ako kantu rwose, ako kantu karanze ni neza." Ubwo nari nikarangiye akavange k'ibirayi, uwo nkubise ku isahane, umusaza araza turasangira. Ariko nkabona umusaza afite akanyamuneza rwose, akajya andeba akajisho ukuntu, akajya ambwira ati: "Sha," ati, "umuhungu wanjye rwose," ati, "ni akagabo," ati: "umuhungu wanjye rwose," ati, "ubu yarakuze." Ati: "Ubu ngubu mfite umuntu ahangaha rwose unganiriza." Ati: "Dore ko abana banjye basigaye mu nzu ari umuhungu umwe." Ati: "Abandi bose baragiye." Ubwo ntibibaye aho ngaho, turangije kurya nyine, hashize umwanya, ubwo ndagenda ndirambika ndaryama, buracya, dore ko hari ku mugoroba nyine. Ubwo hashize amasaha 2 nyine tujya kuryama bisanzwe. Umusaza nyine nawe aragenda, umusaza aba ari mu rugo iwe n'ubundi, nta kindi. Bwarakeye njya koga. Bukeye ngiye koga, umusaza yari afite ahantu azindutse agiye, aragenda ajya koga muri dushe, ariko akaba azi isaha njya kogeraho. Agiye koga muri dushe, yaragiye akuramo imyenda yose. Ubwo ngubwo uwo ni se wa Eric. Amaze gukuramo imyenda yose, ubwo ndagenda nanjye nsuka amazi, yewe ari no kunyumva sha, nsuka amazi. Ubwo ndagiye, ubwo ndinjira pe. Nkimara kwinjira, ubu ntereka amazi, ntanarebye neza wenda niba hari umuntu, niba nta muntu urimo. Ubwo imyenda yose mbanaze ku ruhande, mba nkuyemo. Nkigira ngo nzamure amazi, yewe data we, mbabonye data bukwe neza neza, ibintu byose biri hanze. Bo ubwo nshaka kugira ubwoba, nshaka gusubira inyuma. None ndavuga ni ntacyo, kuva twese turi bakuru n'ahangaha nta cyikango gihari, reka nkomeze nikarabire, nta kibazo. Ubwo data bukwe ati: "Ese burya muri hano?" Ati: "Yo." Ati: "Murisanga." Ati: "Ntimugire ikibazo, nta kibazo kiri ahangaha." Ati: "Twese turi bakuru." Ati: "Dore ko n'ubundi uwo musaza rero," ati, "umukecuru we yari amaze igihe yaragiye, nta mukecuru yari afite." Ati: "Yari yaritabye Imana." Ubwo ngubwo ni uko umusaza turakarabye, tukarabye, ariko ewana ngira isoni ryo kwitabaza. Turabizi kwitabaza kw'abagore nyine, nawe urabizi. Ati: "Yewe," ati, "ndeba ukuntu ndibukoremo, ndibugikoremo." Ati: "Reka reka." Ati: "Wapi pe." Ati: "Biranga." Ati: "Ubwo byanze, ubwo ngubwo umusaza arambwira ati: 'Ngwino ushyire amazi muri aka kagongo sha, ntabwo akaboko kanjye kakigerayo.' Ati: 'Ngwino nkubire aha ngaha sha.' Ati: 'Wasanga harimo n'imbyiro.' Ati: 'Ndyama nigaragurika ngaragurika.' Ati: 'Wasanga arizo zansonze.' Ubwo ndagiye, navuga nti nta kibazo, ndagiye. Ubwo ndamukubiye, ndamukubira ye, ndamukubira, ndamukubira. Ubwo ngubwo ashize akanya turekeraho, ariko ubwo umusaza yegutse gatoya, mbona akabanda yahagurutse, mbona reka reka, ibintu by'akazi. Ndavuga nti: "Se umusaza mwuka mwe, biragenda bite?" Ariko ubwo nayo nyikubise amaso, bihuriraho nuko Eric yagiye ari i Kigali, ndetse ntanamuheruka. Ubu hari hashize iminsi 4 agiye. Umusaza ndavuga se nte, noneho numva nanjye ntangiye kuzamura irari none, ariko umusaza we irari we ryari ryaje kare. Ubwo umusaza arambwira ati: "Nta kibazo rega." Ati: "Nta kibazo rwose." Ubwo ndakomeje ndoga, ndakomeza ndoga. Mu gihe gatoya nkenereje gato cyane, numva umusaza amabuno yanjye atangiye kuyakomanga gake gake. Ndavuga se ni umusaza se ubu mukubite muri dushe, ni umusaza se mugenzi? Ubwo mubwiye neze: "Muzehe, uri mu biki?" Atumva wa kintu, ati: "Mva," ati: "N'ubundi reka twikemurire akabazo." Ati: "Hariya hepfo mpafite isambu." Ati: "N'ubundi iriya sambu ni iyawe." Ati: "We nk'uko ubishaka, umpe neza kandi wemye." Ati: "Hariya rwose mpafite isambu, iriya sambu izarera umwana wacu naramuka anavutse, cyangwa se uwo uzabyara n'umuhungu wawe, iriya sambu izamurera. Ndavuga ko naguhaye isambu y'umwukazana nziza." Ati: "Kandi nta kibazo." Ati: "Abona bisamiye hejuru, bihura n'akarari nari mfite." Ati: "Ntakimuhase da." Ati: "Ntakimuhase." Umusaza ajya arakina, arakina, arakina rwose, mu masegonda make cyane rwose. Umusaza ati: "Rwose," ati, "urakoze mukazana wanjye." Ati: "Ubu nari maze imyaka nk'ine ntakora kuri ibyo bintu." Ati: "Ubu ndumva nsusurutse sha." Ati: "Nuko mukazana wanjye, ngiyi inkuru yanjye uko byagenze." Ahangaha rero mubwire ese icyo nibaza: uyu musaza nzongere muhe, nzakora iki? Ese nongera nkamuha azanyongera indi sambu? Mungire inama icyo nakora.